nyagasa uruwe rusumba byose ruhinduka ibihe byose izina ryawe ryubawe nyagasa ni nyagasa wakoze ibikomeye tubibonye turizera Eshadai. Eshadai, Eshadai, Ekamkana Adonai, wakijisha Bisirayeli, ingabo za Farao, ukorinzira mu mazi. Nongeye kandi gusuhuza abanyeshuri beza cyane mbifuriza imigisha ituruka ku Uwiteka. Uwiteka bagire neza kandi akomeze abongerere urukundo rw'ijambo rye no kugira umuhati n'imbaraga byo gukomeza kumva ibyo Uwiteka abagezaho ku bugendo uko bwije. Muri uyu mwanya rero mbere yuko dutangira nk'uko gahunda yacu isanzwe imeze iminsi yose tugiye kubanza tweragize Uwiteka. Data mwiza, muri uyu mwanya tuje imbere yawe tuguhimbaza kubw'urukundo rwawe rutagira akagero. Turakuraritse ngo ubane natwe muri uyu mwanya wo kwigishwa nawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tugeze mu mwanya mwiza cyane wo gukomeza icyigisho cyacu wo kumva ijambo ry'Uwiteka. Uyu munsi wa none icyigisho cy'uyu munsi kiravuga ngo Uwiteka ategeka ubwami bw'abantu, abugabira uwo ashaka akimika uworoheje nyuma y'abandi bose. Uwiteka ategeka ubwami bw'abantu, abugabira uwo ashaka akimika uworoheje nyuma ya bose. Aya ni amagambo tugiye kurebera hamwe uyu munsi wa none ku ijambo Uwiteka duteguriye muri uyu munsi wa none. Isomo ryacu ry'urufunguzo rero turisanga muri Daniel igice cya 4. Hari amagambo akomeye cyane arimo icyigisho gikomeye ku mwana w'umuntu, bitwereka isano iri hagati y'umuremyi wacu ndetse n'abami b'isi n'abaturage b'isi yose. Ni byiza yuko abanyeshuri beza ndabararikira ngo mukurikire iki gitekerezo tugiye kurebera hamwe, kuko harimo icyigisho gikomeye cyane Uwiteka yifuje kutugezaho muri ibi bihe kandi mu bihe byose. Reka dusome rero muri Daniel igice cya 4. Hari amagambo agira ati: Njyewe Nebukadinezari nari nibereye mu ngoro yanjye nguwe neza nezerewe, ndota inzozi ziteye ubwoba. Ibyo nibwiriye ku gisasiro n'ibyo neretswe bimpagarika umutima. Ndongera kubabwira ko Nebukadinezari yari umwami wayoboraga i Babuloni, ariho muri gihe cya none ari hariya Irakiri, ariko mu gihe cye icyo gihe yayoboraga Babuloni yaburaga isi yose, yari umwami w'isi yose. Ndota inzozi ziteye ubwoba, ibyo nibwiriye ku gisasiro nibyo neretswe bimpagarika umutima, bituma ntegeka ko banzanira abanyabwenge b'i Babuloni bose kugira ngo basobanurire ibyo neretswe. Katukomeze mwumve kandi. Abakonikoni n'abapfumu n'abakarudaya n'abacunyi baraza mbarotorera izo nzozi, ariko bananirwa kuzisobanura. Murabona hano umwami yarose inzozi zimutera ubwoba, ntiyamenye icyo bishaka kuvuga, ahamagara abanyabwenge, abakonikoni, abacunyi ngo bamusobanurire, birabananira. Ariko hanyuma Daniel wahimbwe Beluteshazari, witiriwe Imana Senga, uyu umwami ukomeza kuvuga, wari ufite umwuka w'Imana zera, araza murotorera izo nzozi nti: Yewe Beluteshazari, mutware w'abakonikoni, nzi ko umwuka w'Imana zera aba muri wowe. Amen. Kandi ko nta bihishwe unanirwa guhishura.
cyo mbwira ibyo neretswe mu nzozi narose kandi nuko bisobanura. Murabona hano ukuntu Uwiteka agirira neza abantu be. Umwami yari yaramenye neza ko Daniyeli afite umwuka w'Imana yera utandukanye n'indi myuka yose yabaga mu bitaga abasenga Imana mu bihe bye. Azi neza ko Daniyeli afite ubwenge bwo kumenya n'ibihishwe. Uwiteka ni mwiza cyane. Reka dukomeze igitekerezo. Ibyo neretswe hano umwami ari kurotorera Daniyeli, noneho Daniyeli aze kuza gutanga ibisobanuro. Ibyo neretswe ndi ku gisasiro ni by'ibi. Mukurikire mwumve. Nagiye kubona mbona igiti kiri mu isi hagati. Uburebure bwacyo bwari bukabije. Icyo giti kirakura, kirakomera, ubushorishori bwacyo bugera mu ijuru. Kitegera abo ku mpera y'isi yose. Ibibabi byacyo byari byiza. Cyari gihunze imbuto nyinshi kandi muri cyo harimo ibyo kurya bihaza abantu bose. Inyamaswa zo mu ishyamba zahundagaraga mu gicucu cyacyo. Igiti kidasanzwe. Ibisiga byo mu kirere byabaga mu mashami yacyo. Kandi ibyari bifite umubiri byose byatungwaga nacyo. Murabona ko hano ni igiti kidasanzwe kitameze nk'ibindi biti. Ni kimwe mu bintu byamuteye ubwoba. Imana kenshi iyo ishaka kugira ibintu itubwira, inshuro nyinshi bitubwira mu marenga. Izi mpamvu ikunda gukoresha ibintu nk'ibyo by'amarenga. Izi mpamvu muri metode yayo yo kwigisha umwana w'umuntu. Kadukomeze. Ibyo neretswe ndi ku gisasiro ngibi. Nabonye uwera wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru, ararangurura ati, tsinda icyo giti ugikokoreho amashami, ugihungureho ibibabi, unyanyagize imbuto zacyo kugira ngo inyamaswa zikive munsi kandi n'ibisiga bive mu mashami yacyo. Murabyumva? Ariko arakomeza mubwira ibyo agomba gukora. Ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambirize ibyuma n'imiringa, ubirekere mu gitaka mu bwatsi bwo ku gasozi, kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kandi kirishane n'inyamaswa ubwatsi bwo ku gasozi. Murabyumva? Cya giti kigiye kurisha. Hari aho mwabonye igiti kirisha? Kadukomeze twumve. Maze umutima wacyo we kugumya kuba nk'umuntu, ahubwo gihabwe umutima nk'uw'inyamaswa. Murabyumva? Mukomeze mwumve igitekerezo. Kimere gutyo ibihe 7. Iki gihano cyategetswe n'abarinzwi gihamwa n'ijambo ry'abera. Uyu ni umwami ukomeza kubwira Daniyeli uko bimeze, kugira ngo abakiriho bamenye ko isumba byose ariyo itegeka ubwami bw'abantu, kandi ko ibugabira uwashaka ikimika uworoheje nyuma ya bose. Amen. Urumva amagambo akomeye? Uwera wo mu ijuru yaje kwibwirira umwami Nebukadinezari ati, ibi bizabera isomo abatuye isi yose, bamenye ko Uwiteka ari we uri hejuru y'abami bose, ko ari utegeka abami, ko ari ubashyiraho, ko ari nabo bakuraho. Murabyumva? Iri ni ijwi rikomeye ryavuzwe n'intumwa ivuye mu ijuru abibwira umwami. Murumva ko nawe ukuntu abyivugiye, kugira ngo abakiriho bamenye ko isumba byose ariyo itegeka ubwami bw'abantu
murabyumva? Isumba byose niyo itegeka ubwami bw'abantu bose bo ku isi, ababayeho mu gihe cyashize, abariho uyu munsi wa none, n'abazabo ejo hazaza. Ubwami bwo ku isi buri mu biganza by'Uwiteka, kandi ko ibugabira wo ishaka, ikimika uworoheje nyuma ya bose. Murabyumva amagambo akomeye? Iki gitekerezo kirimo icyigisho gikomeye cyane ku bantu bigira intakoreka, ku bantu bumva ko nta Mana iriho, ku bantu bumva ko nta muremyi uri hejuru uyobora ibibaho byose kuri iyi si. Iki cyigisho kigomba gutwigisha. Kandi Uwiteka ukuntu akora, nk'ubu ngubu yagendereye umwami Daniyeli, iki cyigisho cye cyabereyeho kwigisha abatuye isi yose. Ntabwo ari ngombwa ngo Uwiteka ahora agenderera buri muntu wese. Iyo agendereye umuntu umwe akamusobanurira ibikwiriye nk'uko yabikoreye umwami, icyo cyigisho gihinduka icy'abantu bose. Reka dukomeze igitekerezo, ntabwo cyarangira. Mukurikire mwumve. Umwami aracyakomeza. Izo nzozi ni njye umwami Nebukadinezari wazirose. Nuko Beluteshazari cyo nsobanurira, ubwo abanyabwenge bose bo mu gihugu cyanjye badashoboye kuzinsobanurira. Ariko wowe, murabyumva? Ariko wowe urabibasha kuko umwuka w'Imana zera ukurimo. Hano impamvu umwami Nebukadinezari abitsindagira ati ariko wowe nzi neza ko ubibasha ubwo abandi byabananiye, ni uko ntabwo bwari bwo bwa mbere umwami yarose inzozi akabura abazisobanura, Daniyeli akazimusobanurira. Mu minsi iri imbere nabwo Uwiteka nabishaka tuzabona izindi nzozi umwami nanone yarose akabura uzisobanura, Daniyeli akazisobanura. Ari naho hano avuga ati n'ubundi sanzwe nzi ko muri wowe harimo umwuka w'Imana yera uguhaye ububasha bwo gusobanura ibihishwe. Dukomeze noneho rero. Tumaze kubona ahangaha amagambo umwami Nebukadinezari yivugiye avuye mu kanwa ke k'ibyo yarose. None abwiye noneho Daniyeli ati noneho rero wowe nzi ko ufite ububasha wahawe n'Uwiteka bwo kumenya ibihishwe, ngaho nsobanurira. Noneho katugeze kwa Daniyeli rero. Mukurikire mwumve. Igitekerezo cyiza cyane. Daniyeli asobanurira umwami inzozi ze. Nuko Daniyeli wahimbwe Beluteshazari. Iri jambo Beluteshazari cyari ikigirwamana cy'i Babuloni Nebukadinezari yasengaga. Daniyeli bamwitiriye iri zina bamaze kubageza i Babuloni, kuko Daniyeli yari umuyuda babakuye mu gihugu mu gihugu cy'Ubuyuda, noneho babajyana ari abanyagano i Babuloni. Bahageze umwami ahindura amazina yabo. Nuko Daniyeli wahimbwe Beluteshazari amara akanya yumiwe, ahagarikwa umutima n'ibyo ahishuriwe. Umwami arongera aramubwira ati yewe Beluteshazari, izo nzozi no gusobanurwa kwazo bye kuguhagarika umutima. Urabona, ni ukuvuga ngo umwami yamaze gusobanura kuvuga iby'izo nzozi ze, Daniyeli aramukurikira, we azi ibyo bisobanura. Daniyeli agira umutima w'ubwoba kugira ngo atamubwira uko bimeze, kuko byari ibintu byarebaga umwami. Umwami nawe arabibona ko afite ubwoba bwo kumusobanurira, none amushyira muri situasiyo ituma atekana kugira ngo avuge iby'izo nzozi. Ati humura Daniyeli. Kadukomeze twumve rero. Umwami arongera aramubwira ati yewe Beluteshazari, izo nzozi no gusobanurwa kwazo bye kuguhagarika umutima. Murumva ukuntu amushize muri situation ituma Daniyeli none aza kuvuga atekanye. Beluteshazari, hano niwe Daniyeli, aramusubiza ati nyagasani, izo nzozi zirakaba ku banzi bawe. Murabyumva? Kandi gusobanurwa kwazo kurakaba ku babisha bawe. Nuko icyo giti wabonye, Daniyeli atangiye gusobanura, nuko icyo giti wabonye gikura
kigakomera, ubushorishori bwacyo bukagera ku ijuru, kikitegera abo ku mpera y'isi yose, kandi ibibabi byacyo byari byiza, kikaba cyari gihunze imbuto nyinshi, muri cyo hakaba harimo ibyo kurya bihaza abantu bose, kandi inyamaswa zo mu ishyamba zikaba munsi yacyo, ibisiga byo mu kirere bikaba mu mashami yacyo. Icyo giti ni wowe Nyagasani. Murabyumva? Daniel ati icyo giti wabonye ni wowe Nyagasani. Warakuze urakomera. Gukomera kwawe kurakura kugera ku ijuru, kuko Nebukadinezari yategekaga isi, ntabwo yategekaga igihugu kimwe, ahubwo yategekaga isi yose. N'ubutware bwawe bugera ku mpera y'isi. Kandi nk'uko umwami yabonye uwera wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru, akavuga ngo tsinda icyo giti ukimareho, ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambirize icyuma, n'umuringa ubirekere mu gitaka, mu bwatsi bwo ku gasozi, kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kandi kirishane n'inyamaswa zo mu ishyamba kugeza aho ibihe 7 bizashirira. Dukomeze twumve uko Daniel ari gusobanura. Ukomeze mwumve igitekerezo kirimo icyigisho gikomeye cyane ku bashaka kumva, ariko abadashaka kumva ntago Uwiteka abahatira kumva. Dukomeze twumve. Nuko nguku gusobanurwa kwabyo Nyagasani. Agiye kumusobanurira none, amaze kumubwira ko gitari wowe Nyagasani, kature none ibikurikiyeho ko bimeze rero. Aramubwira ati, uyu ni Daniel agiye kumusobanurira. Umenye ko ari itegeko ry'isumba byose rigeze ku mwami databuja ngo uzirukanwa mu bantu, ubane n'inyamaswa zo mu ishyamba, uzarisha nk'inka. Mutega amatwi mwumve, umwami wategekaga isi yose yumva ko nta cyamubasha, wigize akaraha kajya he, azi ko nta hantu umuntu yamunyura ngo amugereho. Mwumve itegeko rivuye ibukuru mu ijuru, rije kubwira wa wundi wategekaga isi, apana wategekaga agahugu gatoya, wategekaga isi yose. Uzirukanwa. Kanongere mbisubiremo rero mubyumve neza. Nuko nguko gusobanurwa kwabyo Nyagasani, umenye ko ari itegeko ry'isumba byose. Itegeko ry'isumba byose. Iyo Uwiteka avuze abavuze, ntawe ushobora kumuvuguruza. Umenye ko ari itegeko ry'isumba byose rigeze ku mwami databuja ngo uzirukanwa mu bantu, ubane n'inyamaswa zo mu ishyamba, uzarisha nk'inka, uzatondwaho n'ikime kiva mu ijuru, uzamara ibihe 7 umeze utyo, kugeza aho uzamenyera ko isumba byose ariyo itegeka ubwami bw'abantu, ikabugabira uwo ishaka wese. Haleluya. Murumva ibintu bikomeye. Hano abatuye isi yose bigishwe n'iki gitekerezo cya Nebukadinezari. Iki gitekerezo cyabayeho. Hari abantu usanga bavuga ngo Bibiliya ngo ni ibihimbano by'abazungu, ni biki ngo baraza. Ntabwo ari byo. Ntabwo Bibiliya ari igitabo cy'igihimbano, ni igitabo cyabayeho ku bushake bw'Uwiteka kugira ngo abatuye isi yose bamenye amateka y'isi. Ntabwo Uwiteka yaremye umuntu ngo irangize imujugunye aho ngaho gutyo gusa barujye kwishakishiriza. Oya, Uwiteka ni mwiza n'umunyarukundo. Yakoze ku buryo umwana w'umuntu abasha kumenya uburyo yabayeho, abasha kumenya amateka y'isi, abasha kumenya ibiri imbere uko bimeze,
abasha kumenya ko Uwiteka ushobora byose wimika abami akabakuraho, umugenga wa byose ko ariho, ko nta muntu ugomba kwigira karaha kajya he ngo yigira ikigirwamana ngo yumve ko nta wamukoraho. Oya, ngira itegeko rero ry'usumba byose, mukurikire mwumve. Kuko iri tegeko intego yayo mwayumvishije ni ukugira ngo abatuye isi yose bamenye ko isumba byose ari itegeko ubwami bw'abantu, ikabugabira uwishaka wese. Dukomeze. Kandi Daniel arakomeje, nk'uko bategetse ko igishyitsi n'imizi by'icyo giti bigumaho, niko ubwami bwawe buzakomeza kuba ubwawe. Umaze kumenya ko ijuru ari ryo ritegeka. Murabyumva? Murabyumva abanyeshuri beza? Mumaze kumenya ko ijuru ari ryo ritegeka, nta wundi utegeka mu kirere cyose usibye umuremyi wa byose. Niyo mpamvu rero usanga abantu bamwe biheba bati ibintu bimeze gutya, ibintu bimeze gutya, nta nzira tubona. Nta kinanira Uwiteka. Kandi nkuko mpora mbabwira iminsi yose, Uwiteka akiriza mu kwiheba. Ntabwo Uwiteka akunda bibone. Wa muntu uzagahagarira imbere y'abantu akibona ati ngewe ndi igitangaza, nta wanshobora, nta wagira gute, abibone. Abo ngabo bavuga gutyo mu kanya gato barahananuka, kuko Uwiteka ntagakunda bibone. Niyo mpamvu igitekerezo cyabereyeho kutwigisha abo mu gihe cyashize, abo uyu munsi n'abazaza. Umuntu wese wibona akigira karakajya, akigira ikigirwamana, Uwiteka aramuhananura. Niko bibi. Iryo ni ihame ritakuka ry'igihe byose. Kandi ukomeze twumve rero. Noneho aragiye kumugira inama rero. Hano amaze kumubwira ko ugomba kumenya ko Uwiteka ijuru ari ryo ritegeka. Ijuru ni ryo ritegeka. Muri bihe Satani arimo aratekinika, ari gukora uko ashoboye kugira ngo isi yose, abaturage b'isi yose abafate bugwate, abakoresha ibyo ashaka, bagira ibiretwa bye. Ubu ngubu nibyo Satani ari gukora. Se mutekereza ko azabishobora? Ntabwo bizashoboka. Ntabwo Uwiteka waremye umwana w'umuntu ashobora kwemerera Satani gufata abantu batuye isi ngo abajugunye mu rushundura rwe, abahindura ibiretwa. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka, kuko byarahanuwe mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ngo azahatira abatuye b'isi yose gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Abazaba batagifite ntibazemera, kugura no kugurisha ntibizakunda, gutega amabisi ntibizakunda, kujya mu masoko ntibizakunda, kujya mu mavuriro ntibizakunda. Bazahinduka ibicibwa ku isi yose. Murabyumva imigambi ya Satani? Ibyo Satani ari gutekinika, akanyura mu nzira zigiye ziziguye, akibwira ngo Uwiteka aba ari kubirebesha amaso. Iyo migambi ya Satani yose rero ariho ategura kugira ngo muri ibi bihe bya none isi ayifate bugwate. Ntabwo Uwiteka azabikunda. Ntabwo Uwiteka azabikunda. Kuko nimukomeza no gusoma igitabo cy'ibyahishuwe, ntabwo ndirwa mbyinjiramo, ubwo Satani azaba amaze gushyiraho buriya buryo bwo kugira ngo abantu bose ahatire abakomeye n'aboroheje gushyirwa ikimenyetso cy'inyamaswa gifite, ntazemere gukora ikintu icyo ari cyo cyose. Umuhanuzi Yohana arakomeza kutubwira ngo muri icyo gihe Uwiteka noneho azaza, ba bandi bakoze ayo mahano bafatanije na maraya n'ubwami bw'isi n'iki byose Satani akoresha, Uwiteka ngo azabatwika. Uwiteka azabatwika, bazavaho, azabakongora, bazavaho. Niko bimeze, ryo ni ihame ridakuka. Ntabwo bazagira ku migambi yabo. Mugende musome ibyashize 18 murushaho kubyumva neza. Kadukomeze ibyo Daniel ari kuvuga. Kandi nkuko bategetse ko igishyitsi n'imizi n'icyo giti bigumaho, niko ubwami bwawe buzakomeza kuba ubwami bwawe, umaze kumenya ko ijuru ari ryo ritegeka. Nicyo gituma ngo usaba Nyagasani ngo wemere inama nkugira. Umva inama agiye kumugira rero. Ari kumugira inama ikurikira.
ari kumugira inama ikurikira, ari nayo natwe tugirwe umusonone. Kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, kandi ibicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene impuhwe. Aharaho uzungukirwa amahoro. Murumva inama muhaye? Ati ibyaha byawe ufite byatumye Uwiteka kurakarira, agafata iki cyemezo cyo kugira ngo agukuremo umutima w'umuntu, amushyiremo umutima w'inyamaswa, ave mu bantu ajye kubana n'inyamaswa. Mwumva ukuntu ibintu bikomeye? Ati wowe ibi bicumuro byawe bikuzeho kugirira neza abatishoboye, kugirira neza abakene. Murabyumva? Murabyumva mu bintu Uwiteka akunda kwita ku batishoboye, ku bashavuye, ku bakene? Kadukomeze. Ibyizi nzozi bisohora ku mwami, arahanwa hanyuma arakira. Daniyeli yamugira inama y'ibyo yakora kugira ngo igihano gihagarare, ntiyabikora, ariko aza guhanwa. Turaza kwa n'amaherezo yuko byagenze. Kadukomeze twumve. Mukurikire mwihangane. Nuko ibyo byose bisohora ku mwami Nebukadinezari. Hashize amezi 12 umwami yari i Babuloni atambagira mu rugo ibwami. Aravuga ati, ngiyi Babuloni ikomeye niyubakiye ngo ibe umurwa wanjye nturaho. Barabyumva? Arimo aratamba ngo ngiyi Babuloni ikomeye, ngiye Nebukadinezari niyubakiye ngo ibe umurwa wanjye nturaho, nkubakishije imbaraga z'amaboko yanjye ngo iheshe ubwami bwanjye icyubahiro. Amagambo y'ubwibone. Umwami atararangiza ayo magambo, haza ijwi rivuye mu ijuru riti, yewe mwami Nebukadinezari, ni wowe ubwirwa, ubwami bwawe ubukuwemo. Bazakwirukana bagukure mu bantu, ubane n'inyamaswa zo mu ishyamba, kugeza aho uzamenyera ko isumba byose ari itegeka ubwami bw'abantu, kandi kwibwimikamo ubishaka. Murabyumva gahunda y'Uwiteka, intego y'Imana, kugira ngo tumenye ko Uwiteka ari utegeka ubwami bw'abantu, ko ashyiraho uwo ashaka agakuraho n'uwo ashaka. Nuko mukurikire uwo mwanya, iryo jambo risohora kuri Nebukadinezari. Birakomeye. Yirukanwa mu bantu, akajya arisha nk'inka, umubiri we utondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kugeza aho umusatsi we wabereye urushoke nk'amoya y'ikizu. Murabyumva? Inzara ze zihinduka nk'iz'ibisiga. Hanyuma y'iyo minsi, mutegereze, yamaze ibihe 7 n'imyaka 7 ari mu ishyamba atungwa n'ibyatsi. Imisatsi ye namwe mutekereze idasokozwa, inzara ze yarabaye nk'urusimba ruraho ngaho, yarabaye mubi kurusha n'igisimba. Imyaka 7 arisha ibyatsi, yari umwami. Uwiteka yanga bibone. Uwiteka yanga abantu birata. Uwiteka yanga abantu bishongora. Uwiteka yanga abantu bishyira hejuru. Hanyuma dukomeze iyo minsi, njyewe Nebukadinezari nuburira amaso yanjye mu ijuru, ngarura ubwenge, mpera ko nshima isumba byose, ndayambaza, nubaha ihoraho iteka ryose, kuko ubwami bwayo aribwo bwami butazashira. Amen. Kandi ingoma yayo izahoraho uko ibihe bihaye ibindi. Amen. Ariko amagambo akomeye aryoshye y'umwami Nebukadinezari yarigishijwe, ariko abo mu isi yose ni nk'ubusa imbere ye. Uyu ni umwami uri kuvuga iyi disikuru. Ikora uko ishaka. Ni umwami Nebukadinezari uri kuvuga, mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu bo mu isi. Murabyumva?
uyu ni umwami Nebukadinezari uri kuvuga aya magambo imbere y'abatuye isi yose ati Uwiteka akora uko ashaka mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu bo mu isi, kandi ntawe ubasha kuyikoma mu nkokora cyangwa kuyibaza ati uragira ibiki. Aya ni amagambo akomeye avuye mu kanwa k'umwami wategetse isi yose. Ese aya magambo abami batuye isi barayazirikana? Iyo bamaze kwicara ku ntebe z'ubutegetsi aya magambo barayatekereza? Kandi iki gitekerezo byabereyeho ngo abami b'isi yose bajye bagisoma, bacyumve, bagitapfune, bakimire, basobanukirwe ko mu ijuru hari umwami uruta abandi bami bose. Numva amagambo aryoshye? Birababaje. Abami b'isi bose aya magambo bagombye kuyagira yabo. Umwami ati Uwiteka akora uko ashaka mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu bo mu isi, kandi ntawe ubasha kumukoma mu nkokora cyangwa kumubaza ati uragira ibiki. Ninde? Ntawe. Ariko Nebukadinezari yarigishijwe bijya mu bwonko, yabaye umunyeshuri mwiza. Natwe Uwiteka dusaba ngo umunsi wa none tube abanyeshuri beza. Kadukomeze rero, mwihangane. Tekerezo cyiza cyane, cyiza. Icyo gihe umwami Nebukadinezari arakomeza. Icyo gihe subizwamo ubwenge, ubwiza burabagirana nahoranye bungarukamo. Amen. Butuma ubwami bwanjye bugira icyubahiro, kuko bugize icyubahiro noneho amenye ko hejuru ye hari umwami ukuriye abandi bami bose. Maze abajyanama banjye, umwami arakomeza, n'abatware banjye baza kunshaka, mera ko nkomezwa mu bwami bwanjye ndetse nongerwa icyubahiro cyinshi cyane. None conclusion, umwanzuro ari kurangiza. Mwese mutega amatwi ari kurangiza. Mwese mutega amatwi ari kurangiza. None njyewe Nebukadinezari ndashimisha umwami wo mu ijuru, ndamusingiza, ndamwubaha, kuko imirimo ye yose ari iy'ukuri kandi inzira ze ari izigororotse. Ariko abibone abasha kubacisha bugufi. Amen. Iki gitekerezo nshuti bavandimwe, igitekerezo kiryoshye, igitekerezo kirimo icyigisho gikomeye cyane, igitekerezo cyabereyeho kugira ngo cyigishe abatuye isi yose kugeza igihe isi izarangirira. Uwiteka ni gutya avuga. Uwiteka avuga rimwe, ashobora kuvuga rimwe, iryo jambo rye tukahora turyumva iminsi yose. Uwiteka inshuro nyinshi ni gutya akora. Iki gitekerezo rero cyabereyeho kugira ngo kitwigishe. Igitekerezo abanyeshuri beza kandi nkunda cyane, igitekerezo kirimo ibyigisho bikomeye cyane. Uwiteka yifuza ko tumenya, by'umwihariko twebwe abanyarwanda, mwebwe muri kumva ururimi rwanjye, kuko muri bihe bya none Uwiteka yifuje cyane ko ibyigisho byanjye byerekera ku gihugu cy'u Rwanda, kubera gahunda idasanzwe afite igihugu cy'u Rwanda. Ibi byose nkora buri munsi ntabwo mbikora ku bwanjye, ahubwo hari uwantumye, hari uwifuje ko bigenda gutyo, kuko afite imigambi idasanzwe ariho ategura ku gihugu cy'u Rwanda. Ijuru niryo ryonyine rifite ububasha ku byaremwe byose biri mu isanzure. Uhoraho wenyine waremye ikirere, kuko biriya mubona biri mu kirere no mu isi yose. Abahanga b'isi bayobowe na Satani baravuga ngo ibintu byishizeho gutyo gusa. Ariko se nawe ushize mu gaciro mu bwenge bwawe n'umwana muto, wabona ko ibintu byishizeho mu kirere maze biripanga muri gahunda idasanzwe? Urumva bishoboka? Hari ibintu natwe tugomba kujya twumva, nawe ukicara ukibaza,
ntabwo ari byiza ko umuntu w'umusazi azana ibintu by'abasazi akabikubitaho ngo umuntu ko afite za doktora ngo natwe dukurikire ngo byavuzwe n'umuntu uvuye ngo ni docteur. Ntabwo ari byo. Nawe ugomba kwicara ukavuga iti ibi bintu nibyo. Uwiteka habi umuntu wese ubwenge. Ni ukuvuga ngo mu ijuru mu kirere mu isanzure hariho umuremyi wa byose, ariwe mugenga wa byose, ariwe data wa twese, ariwe mwami w'abami. Nta cyaremwe na kimwe gishobora kwigira kariya kajya he muri iyi si. Ntacyo. Umwana w'umuntu uvuka agapfa, umwana w'umuntu urwara agafatwa n'inkorora agapfa akavaho, agafatwa n'igicurane bikarangira, ukigira kariya kajya he? N'igicurane utabasha kugihagarara imbere. Ni ubwenge buke. Na Satani wayogoje isi, Uwiteka yamugeneye isaha atazarenza. Satani ariho. Hari abantu bavuga Satani nta Satani ariho. Marayika waguye ariho. Ari nawe wayogoje isi. Ari nawe utuma tuba muri ibibazo bimeze gutya. Nawe ntabwo ari akaraha kajya he. Uwiteka yamugeneye isaha ye ntarengwa kandi iregereje. Kuko ibihe tugezemo muri iki gihe cya none, iyi si turi mu bihe bya nyuma. Intambara ikomeye hagati y'icyiza n'ikibi igiye kurangira. Iri ni ihame ridakuka. Intambara ikomeye iri hagati y'icyiza n'ikibi igiye kurangira. Kuko kuba Uhoraho ari we nyir'ububasha bwose, ikiremwa cyose gihamagarirwa kubaha umuremyi wa byose. Hano ni cyo Uwiteka yifuza. Yifuza ko umuntu wese yahitamo inzira igana ku Uwiteka. Kuko inzira igana kuri Satani niyo kurimbuka. Hari abami bamwe bagera ku ntebe y'ubutegetsi bakumva ko nta muntu uzabakuraho. Manda ya mbere akayirangiza, akiyongeraho iya kabiri, akiyongeraho iya gatatu, agatekinika kugira ngo ubwami bwe buzabe ubwe iteka ryose. Izo ni gahunda z'Uwiteka? Ntabwo ari gahunda z'Uwiteka. Uwiteka wenyine niwe ushyiraho abami kandi akanabakuraho. Abameze batyo rero bagomba kwigishwa n'amateka y'umwami Nebukadinezari. Umwami Nebukadinezari ntiyategekaga igihugu kimwe gusa, ahubwo yategekaga isi yose. Ariko Uhoraho yamweretse neza ko ari we wenyine uri hejuru y'ibiro byose. Tugomba rero kwigishwa n'amateka kugira ngo aducishe bugufi, kugira ngo tumenye ko hejuru yacu hari umugenga w'ibiro byose. Daniyeli yagiriye inama ati, Nebukadinezari ati, ibicumuro byawe bikuzeho kugira abakene impuhwe. Ibicumuro byawe ubikuzeho kugira abakene impuhwe. Niba hari abantu Uwiteka arebana ifuhe rikaze, hari abantu batagira ishinge na rugero, hari abakene, hari imfubyi, hari abapfakazi. Abo bantu Uwiteka abarebana ifuhe rukomeye cyane. Niyo mpamvu duhamagarirwa kwita ku mfubyi. Iyo umuntu avangura imfubyi, akazivangura azi ko imfubyi zose ari imfubyi, ko imfubyi zazize ibintu bimwe, zimwe akajugunya muri trash, muri pubere, mu bishingwe, ntabwo ari abantu. Ni akaga gakomeye cyane. Akaga gakomeye cyane. Uwiteka aravuga ngo murabikora nkabihorera mukibwira ngo meze nkamwe. Oya. Uwiteka ajya yemera ko abagome bakora ibibi kugira ngo isi yose nyine imenye impamvu Uwiteka agiye byose kubihindura bishya. Kuko ntabwo ikibi kizakomeza kuyobora isi, ntabwo bishoboka. Nta nubwo bishimisha Imana namba. Isi rero ikibi kigiye kugera ku iherezo.
umwami Nebukadinezari yategekaga isi yose. Igihe uyu mwami yagaragazaga ubwibone agira ati Babiloni niyubakiye ntawayihangara. Akibivuga mwakurikiye amateka uko byamugendekeye. Uwiteka yamukuye mu bwenge bw'umuntu amushyira mu bwenge bw'inyamaswa. Nta gitekerezo mwagikurikiye kubera ubwibone. Ni munsi wa none abibone nka Nebukadinezari bakishongora ku Uwiteka nkawe, ntabwo bazajya bamenya uko byabagendekeye. Erega tumenye ko nta bishya biriho kandi bya kera bigenda bigaruka. Ikibazo ni uko ubwenge bwacu bwarindagiye tutigishwa n'amateka, ariko abigishwa n'amateka barahirwa cyane. Ubwibone ni ikintu kibi cyane, ni ikizira gikomeye imbere y'Uhoraho. Reka turebe ibintu bitandatu ndetse bigera kuri 7 Uwiteka yanga urunuka, harimo n'ubwibone. Hari ibintu bitandatu Uhoraho yanga ku muntu ndetse n'7 azirana nabyo. Mutega amatwi mwumve. Icya mbere, amaso y'ubwibone. Murabyumva? Amaso y'ubwibone. Muri Yesu usanga abantu bibona, abantu bakirata, abantu bakajya umuntu agapfa kubona wenda abonye umwanya wo hejuru runaka, bamuhaye promotion, reka da abandi bo hasi akabareba bakabona ni ibishingwe ntacyo bavuze, akabasuzugura. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Uwiteka amaso y'ubwibone ayanga urunuka. Tugomba kubaho umuntu wese tukamuha agaciro ke, nta vangura iryo ari ryo ryose. Ibintu by'ubwibone tugomba kubireka, ntabwo ari byiza. Ugasanga abakoresha abo bakorana, niba afite nk'abantu ayobora ari 5 2 abayobora, ugasanga abayobora yabagihinduye iki, yababujije amahoro, yababujije iki, yabujije amahwemo, yabasuzuguye, yabaciyema. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Tujye tuba abanyamutegera kazaza ejo. Ibyo byose urabikora ukibwira ngo ubonye imbeho abari munsi yawe ukabakoresha ibyo ushaka, ariko ejo bizahinduka. Umuntu wese azahabwa ingaruka z'ibyo yakoze. Amaso y'ubwibone ni ikintu kibi cyane. Ikindi Uwiteka yanga, akarimi kabeshya. Akarimi kabeshya. Abantu babeshya bakandika amateka apfuye, bagahimba ibintu bitabayeho, kandi ari inkozi z'ibibi. Uwiteka arabyanga. Amaboko avusha amaraso. Murabyumva? Abantu bahora bamena amaraso y'abantu buri munsi, ibyo Uwiteka byanga urunuka. Umutima ugambirira ibibi. Igihe abandi baryama nijoro batekereza ibyiza, ukararutekereza kwica abantu, ukararutekereza kuroga abantu, ukararutekereza kugambanira abantu, ukararutekereza gukora ibizira. Ibyo ngibyo Uwiteka byanga urunuka. Ibirenge byihutira kugira nabi. Murabyumva? Umugabo urarikira gushinja ibinyoma na gashoza ntambara mu bavandimwe. Ibi ni ibintu Uwiteka yanga. Hano rero iki gitekerezo cya Nebukadinezari kiratwereka ko Uwiteka yanga abibone, yanga abirasi, yanga abantu bishongora, yanga abantu bishyira hejuru, yanga abantu basuzugura abandi. Uwiteka akunda abantu bicisha bugufi. Uwiteka yakuye muri Nebukadinezari ubwenge bw'umuntu nk'uko tumaze kwibona, amushyiramo ubwenge bw'inyamaswa. Ibyo mumenye, tumenye ko ni umunsi wa none Uwiteka afite ubasha bwo kubikora. Uwiteka yabikoze ku Nebukadinezari kugira ngo bitubere icyigisho gikomeye cyane ko ari gukora byose, ko ari umuremyi wa byose, ko ni umunsi wa none arema, ashobora gufata umuntu akamuhindura inyamaswa, akagira ubwenge nk'ubw'inyamaswa. Icyo gihe yavuye mu bantu aba mu ishyamba imyaka 7 arisha nk'inka. Yari umwami. Ibi bitwigisha iki? Bidusigiye iki? Bitumariye iki mu buzima bwacu? Ko ibi byabera kugira ngo tubashe kubaho nk'uko Uwiteka yifuza ko twabaho. Muri iyo myaka ya 7 yose imyenda yamusaziyeho yambara ubusa. Ari umwami yambara ubusa mu ishyamba, nta myenda yambara ubusa. Nebukadinezari
amaze kuva mu ishyamba yavuze amagambo akomeye cyane abami bose bo mu isi bagombye nabo kumenya kandi bakayasubiramo iminsi yose, kuko ni amagambo ahesha Uwiteka icyubahiro. Ati none njyewe Nebukadinezari ndashimisha Uwiteka wo mu ijuru, ndamusingiza ndamwubaha, kuko imirimo ye yose ari y'ukuri kandi inzira ze ziragororotse, ariko abibone abasha kubacisha bugufi. Ijwi rivuye mu ijuru ribwira umwami riti isumba byose itegeka ubwami bw'abantu kandi ibwimikamo uwishaka. Aya ni amagambo agomba kujya mu bwonko bwacu, tukamenya ko Uwiteka ari we mugenga w'ibihe byose. Ubwami bwose bwo ku isi uhoraho afite ububasha bwo kubukoraho icyo ashaka cyose. Uwiteka afite ububasha bwo kubukuraho agashyiraho ubwo yishakiye. Uwiteka niwe mwami w'ikirere cyose mu ijuru no mu isi. Hano rero kadusoma amagambo aboneka mu Byahishuwe 21 murongo wa 1 kugeza 4. Murebe ukuntu amaherezo y'iyi si agiye kuba yahe. Tugomba kumenya ese ibintu bizarangira gute, ese bizahora gutya. Reka da, ntabwo tuzahora muri rwaserera, ntabwo tuzahora tuyoborwa n'abagome, ntabwo tuzahora tuyoborwa n'abicanyi, ntabwo tuzahora tuyoborwa n'abantu bahimba amateka atabaho ku bw'inyungu zabo. Ibi byose bigiye kurangira. Reka twumve amagambo ari mu Byahishuwe 21 umurongo wa 1 kugeza 4, ukuntu Uwiteka agiye guhindura byose bishya, maze ubugome bukavaho, abicanyi bakavaho, ibi byose bikavaho. Mutega amatwi mwumve. Hanyuma mbona ijuru rishya n'isi nshya. Ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byavuyeho. Murabyumva? Isi ya mbere rero ni ngiyi turimo ubu ngubu, isi y'abagome, isi y'abicanyi, isi y'abarozi, isi y'abagambanyi, isi y'ababeshyi, isi yabigize ibigirwamana, iyi ni isi ya mbere turimo. Hano rero umuhanuzi yabonye ngo byose bigirwa bishya, ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byavuyeho, nta n'inyanja yari ikiriho. Muri kumva mu minsi iri imbere ati nta n'inyanja nongeye kongera kubona. Nuko mbona umurwa w'Imana ari wo Yerusalemu nshya umanuka uva mu ijuru ku Mana. Numva ijwi ry'uvugira kuri ya ntebe ya cyami avuga cyane ati ubu Imana ije gutura hagati mu bantu, ibane nabo maze babe abantu bayo. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ubwo ibintu bigiye kuba bishya, icyiza kikanesha ikibi, ukuri kukanesha ikinyoma, Satani agakurwaho, n'abagaragu bose bagakurwaho, n'abamarayika bamukurikiye bagakurwaho, ibintu byose bigiye kuba bishya. Umuhanuzi yabonye ngo umurwa Yerusalemu uva mu ijuru uramanuka uza kuba kuri iyi si, kuko iyi si niyo yagena umwana w'umuntu, ni nayo tuzaturaho ibihe byose. Kujya mu ijuru tuzajyayo ari nka twabyita nk'iki se, ni nko kujya mu bukwe gusa, tuzaba tujye kwishima, ariko tuzamaraho igihe gito twongere tugaruke duture kuri iyi si. Uwiteka yireme bundi bushya. Noneho Uwiteka nawe ngo azava mu ijuru aze aturane n'abana b'abantu. Ihema ry'Uwiteka rizabana n'abantu. Murumva umugisha ukomeye dufite? Murumva icyoro cy'igitangaza isi yacu igiye kujya mu minsi iri imbere mu kirere cyose? Ni ukuvuga ngo Uwiteka ntazongera kuba mu ijuru aho ari, ahubwo azaza abe hagati yacu, duturane hagati yacu. Nguko uko Uwiteka agiye kutwibagiza amarira, agiye kuduhanagura agahinda dufite. Uwiteka azabana natwe. Imana ubwayo izabana nabo, izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzongera kubaho ukundi. Murabyumva amagambo meza? Babandi ba rupfu birirwa bari kwica abantu bamena amaraso, ntabwo bizongera kubaho. Ntawe uzongera gupfusha. Murumva amagambo meza? Ntawe uzongera gupfusha cyangwa kuboroga cyangwa kuribwa, kuko ibya mbere
bizaba bivuyeho. Amen. Iyi ni inkuru nziza, ni inkuru y'umunezero, ni inkuru y'ibyishimo ku bantu bahorana imibabaro ya buri munsi, by'umwihariko ntabwo ari twebwe abanyarwanda gusa, ahubwo n'abandi batuye isi yose, kuko ikibi kiri hose. Ariko aka kaga duhura nako ka buri munsi, akarengane abantu bahura nako, abantu bagapfa nk'ibimonyo, abantu bagafatwa nk'ibintu bidafite agaciro, ibi byose bigiye kurangira. None Uwiteka aduhanagura amarira. Uyu munsi rero nkaba nkomeje kurangiza mbwira abanyeshuri beza kugira ngo mukomeze gushyira ibyiringiro byanyu mu Uwiteka, mumwiringire, kuko Uwiteka niwe gisubizo cya byose. Kandi iki gitekerezo tumaze kubona cy'umwami Nebukadinezari cyabereyeho kugira ngo tumenye ko Uwiteka ari we mugenga w'ibintu byose, ko ari we wimika abami akanabakuraho. Niyo mpamvu ibihugu bifite abami bigize ibigirwamana bahora bamena amaraso y'abaturage, bahora bakorera abaturage babo ibizira, bibwira ngo bazabaho ubuziraherezo. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka rwose, ntabwo bishoboka. Iri ryo ni ihame ridakuka ry'iteka ryose. Uwiteka akuraho ibizira agashyiraho ibizima. Niko bimeze. Tugire kwihangana kandi tugire ibyiringiro. Uwiteka tumwisunge ku manywa na nijoro, kandi dusenge Uwiteka tumutunganire, kuko iri ni ryo banga ryonyine ry'inkurye y'abantu abo baha Uwiteka bazakirizwamo. Kubaha Uwiteka, kumutunganira, kumusenga, iyo niyo nkuge yonyine abatuye isi bazabasha guhungiramo mu bihe by'akaga. Haba mu Rwanda, ibigiye kuba mu Rwanda mu minsi iri imbere twabiganiriyeho, ndetse n'ibigiye kuba ku isi mu minsi iri imbere. Inkuge yo gutunganira Uwiteka n'amasengesho nibwo buhungiro bukomeye cyane. Maze muri uyu mwanya nkaba ndangije iki cyigisho, nkomeza kubwira abanyeshuri beza kugira ngo mugire umutima wihangana, ntakagire ikintu na gitoya muri iyi si kibatera kwiheba. Hari abantu biheba, bamwe bakiyahura, abandi bagahinduka nk'ibyihebe kubera kwiheba, kubera ko batumva neza, batazi ko hejuru yabo hari umukuru wacu dusanga tukamubwira byose. Oya, nta kwiheba, kandi mujye muzirikana ku manywa na nijoro ari amagambo meza cyane. Yesu yavuze ati, Uwiteka avuga ati, musabe muzahabwa, mukomange ku rugi muzakingurirwa, mushake muzabona, kuko ukomanze wese arakingurirwa, ushatse wese arabona. Ari n'amasezerano akomeye cyane. Kandi muri bihe bikomeye tugezemo, Satani ariho ategurira gufata abatuye isi bose, kubashyira mu rushundura rwe kugira ngo tugire ibiretwa bye. Tugomba kugendera ku masezerano y'Uwiteka. Niyo mpamvu abanyeshuri beza mbararikira buri munsi kwibuka amasezerano y'Uwiteka, kugira ngo mu bihe biruhije buri wese ajye yibutsa Uwiteka ati, dore waravuze, dore waratubwiye, dore waratubwiye, dore. Uwiteka nibyo abashaka, kugira ngo amasezerano ye tuyamwibutse. Uwiteka ati, munshake muzambona, munshaka n'umutima wanyu wose. Iri ni isezerano ridakuka, ntabwo Uwiteka abeshya. Hari naho yavuze ati, ntabwo nigeze babwira ngo munshakire ubusa. Maze rero mbifurije ibihe byiza, mbifurije ibyiringiro bikomeye muri Yesu Kristo, mbifurije guhindura icyerekezo cy'ubuzima. Buri muntu wese agafata icyemezo ati, guhera uyu munsi wa none shize ibyiringiro byanjye mu Mana, kandi mfashe icyemezo cyo komatana n'Uwiteka ku manywa na nijoro. Mfashe icyemezo cyo kureka ubuzima budashimisha Imana. Mfashe icyemezo cyo kuba nk'uko Uwiteka ashaka, no kugendera mu nzira ze. Ibyo ni byo mbifuriza uyu munsi wa none, kandi nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu Kristo. Reka turangize dusenga. Uhoraho Muremyi wacu, tugushimiye ijambo n'ibyiringiro umaze kutugezaho muri uyu mwanya. Tubashishe gushikama no kwihanganira ibitugerageza byose, twambika imbaraga inesha ikibi, kandi udufashe iki gitekerezo umaze kutugezaho cy'ibyabaye ku mwami Nebukadinezari kibashe guhindura ubuzima bwacu, kibashe kumva neza ko, kutwumvisha neza ko Uwiteka ari we mugenga w'ibihe byose. Ubwami bwawe bw'amahoro buze, maze umwana w'umuntu abashe kuruhuka
abone amahoro n'umunezero by'iteka ryose. Tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uruwe rusumba byose, ruhinduka ibihe byose, izina ryawe ryubahwe. Nyagasani, Nyagasani, wakoze ibikomeye, tubibonye turizera. Eshadai. Shaddai, Shaddai, Ekamkana Adonai, wakijisha Abisirayeli ingabo za Farao, ukora inzira mu mazi, baherako barambuka. Farao abigerageje ararohama. Nyagasani, Nyagasani, wiyereza Aburahamu, yizera adashidikanya kuri Imana ihoraho. None natwe turizeye kuri Imana isumba byose, duteze wagakiza. Eshadai, Shaddai.